Mwiriwe bene data, tubahaye ikaze uyu munsi ku gicaniro cy'umuryango. Imirongo y'ibyanditswe yakuwe muri Bibiliya yera ndetse n'imirongo migufi yakuwe mu bibwiriza byabwirijwe na mwene data William Mario Branham hagati y'umwaka w'igihumbi 947 n'igihumbi 965. Mu gihe muri kumvira ijambo ry'Imana, turizera ko muri buhabwe umugisha. Yosuwa gice cya 14 umurongo wa 10 kujya kwa 13. Nuko Kaleba arongera aravuga ati, kandi dore Uwiteka yatumye Mariya imyaka 45 nkuko yavuze, uhereye igihe Uwiteka yabibwiriye Mose, Abisirayeli bakizerera mu butayu. None dore uyu munsi nkikije imyaka 85, ubu ndacyafite imbaraga nkuko nari nzifite urya munsi Mose yanyoherejeho. Uko imbaraga zanjye zamiraga ku rugamba, ntabarangatabaruka, na n'ubu niko ziri. None nk'umusozi Uwiteka yavuze urya munsi, icyo gihe numvaga ko Abanaki bari bahari, kandi ko hariho imidugudu minini igoswe n'inkike z'amabuye. None aharaho Uwiteka azaba ari kumwe nanjye, mbirukane nk'uko Uwiteka yavuze. Yosuwa aha Kaleba mwene Yefune umugisha, maze amuha umusozi witwa Heburoni ngo habe gakondo ye. There was 10 of the spies that come back and said, oh, it's impossible for us to do it. I said their great places are walled. Hariho abatasi 10 bagarutse maze baravuga bati, yoho, ntabwo byadushobokera kubikora. Kubera iki? Baravuga bati, ahantu habo harakomeye, hakikijwe n'inkuta. And they are giants of the land. We nearly looked like grasshoppers to this side of that. N'abagabo banini cyane mu gihugu, twajyaga gusa n'inzige iruhande rwabo. Yo, oh, we are a failure. We can't do it. And of course, 10 against 2. They were outnumbered. yoho, twatsinzwe rwose, ntabwo twabasha kubikora. Kandi nta gushidikanya, abantu 10, abahanganye na 2 bari hanze yo kubarwa. But Joshua and Caleb took their stand and said, we are more than able to do it. Ariko Yosuwa na Kalebu barahagarara maze baravuga bati, turenze n'abashoboye kubikora. But before Caleb or Joshua could speak, Caleb had to still the people first. Get them quiet. Stand still. Ariko imbere ya Kalebu cyangwa Yosuwa yashoboraga kuvuga, Kalebu yagombaga kubanza gucecekesha abaturage mbere na mbere, akabacecekesha. Don't be running here, running there, jumping to this, jumping to that. Now, what made Caleb so sure of it when the opposition was so great? Ati muhagarare hamwe, mwe gusahinda, mwirukira kandi na hariya, musimbukira kuri iki, munasimbukira kuri kiriya. Noneho, niki cyateye Kalebu ko yarahamirijwe nabyo cyane kandi abo bari bahanganye bari bakomeye cyane? It's according to what you're looking at. Caleb was looking at the promise of God. Biterwa n'icyo uri kwitegereza. Kalebu yari kwitegereza ku isezerano ry'Imana. The other 10 was looking at circumstances. If you go to look at circumstance or to look what's around you, you are sure to fail. Abandi 10 bari bari kureba ku nzitizi. Nujya kureba ku nzitizi cyangwa ukareba ibikuri ruhande, nta gushidikanya ugiye kuneshwa. But you must never look at what's around you. What if that man sitting there looked at the opposition? Why, his boy there a cripple in that chair? Ahubwo ntabwo ugomba kwigira ureba ku biri ruhande rwawe. Umukristo ntabwo areba ku mbogamizi, areba ku ijambo maze agahagarara atuje. Imana niko yavuze, ibyo birabikemura. God said so. That settled it. What if Abraham looked at the circumstances? If the doctor examined your heart, that kills more people than anything else. Byari kumera bite iyo Aburahamu aba yararebye ku nzitizi? Niba umuganga asuzumye umutima wawe, icyo nicyo cyica abantu benshi kuruta ibindi bintu. The doctor examined your heart and said, you might drop at any time, you got a murmur. That's true. If you look at that, then you're defeated to begin with. Umuganga yasuzuma umutima wawe maze akavuga ati, ushobora kwitura hasi igihe icyo ari cyo cyose ukaniha. Ibyo ni ukuri. Nureba kuri ibyo, icyo gihe ubuneshejwe ugitangira. Now, if Caleb would have said, oh yes, the opposition's great,
we don't even have implements to fight with. And look at those walls. How can we ever get through the wall? There's 10,000 to our 100. Murebe icyo Imana yavuze. Noneho iyo Kaleba aza kuvuga ati yo yego abaturwanya barakomeye, nta bikoresho dufite byo kurwanisha, kandi mwitegereze izo nkuta. Ni gute twakwigira duca muri izo nkuta? Hari ibihumbi 10 bahanganye n'ijana bacu. We're not war people to begin with. We're not even a United Nations. We're just a bunch of peasants, slaves. We're not even accepted as a nation. Turi inyuma y'umubare, ntabwo turi abantu. Kuva na mbere ntabwo turi abantu tumenyereye intambara. Nta nubwo turi igihugu cyunze ubumwe. Gusa turi itsinda ry'abaretwa abaturage, nta nubwo turi igihugu cyemewe. What thing Caleb looked at? God said before they ever left Egypt, I have given you that land. Ahubwo ikintu kimwe Kaleba yarebaga icyo Imana yavuze mbere yuko bava muri Egiputa, ngo nabahaye kiriya gihugu. So Caleb didn't care what the circumstances looked like. He looked at what God said. That's the way you must do tonight. Don't look at what circumstances is. Look what God says. It's God's promise that counts. Rero Kaleba ntabwo yari yitaye ku mbogamizi uko zasaga, yarebaga ku cyo Imana yavuze. Ubwo nibwo buryo mugomba gukora iri joro. Ntimurebe ku mbogamizi izarizo, murebe ku cyo Imana yavuze. Isezerano niryo rifite icyo rivuze.